Ndabasuhuje mwebwe mukurikirana yino YouTube channel yacu, ndabakunda cyane kandi mu by'ukuri Imana ijya ibahereza umugisha. Ubu ngubu urifata uri umugabo, warangiza ukirukana umugore kandi uba waramubwiye ngo tuzabana mu bibi ni byiza. Ibyo bintu ukabivugira imbere y'iteraniro, ndavuga imbere y'imbaga nyamwinshi, warangiza ukagenda ukamanika n'amaboko hejuru y'idarapo ry'igihugu, warangiza ukavuga ngo muzabana akaramata. Wamugeza mu rugo ukumva watinze, cyangwa se ukumva mu by'ukuri arakurambiye, kwihangana bikakunanira. Byamara kukunanira ugahita ufata umugore wawe ukagira ute? Ukamwirukana. Ahangaha uba ukoze icyaha, kabure niyo yaba ari umunyamakosa, kuko muba muri mu gihe cyo kwiga amakosa yanyu, umugore akiga amakosa y'umugabo, umugabo akiga amakosa y'umugore. Mwamara kwiga amakosa yanyu mukiga uburyo noneho muyakosora. Iyo mumaze kuyakosora birabaryohera. Ikintu nshatse kubabwira, uzajye kuri YouTube cyangwa se ujye kuri Play Store usearchinge ngo "Umugore wa Satani", ntawe uzabona. Impamvu rero mutagomba kugira amahoro mu ngo zanyu ni uko Satani abagirira ishari. Bityo rero mu gihe mumaze kumenya yuko Satani abagirira ishari, muba mugomba kurwanya ikintu cyose gishobora gutuma mutandukana, noneho mugahesha izina ry'Imana icyubahiro. Bari abantu bose ubona bubatse kandi wowe byarakunaniye, ntugire ngo mu ngo zabo ni uko hataba amakosa. Ahubwo umwe akora ikosa akemera ko yakoze ikosa, akemera no kurikosora. Yamara kwemera gukosora, wa wundi yakoshereje akamubabarira. Bityo rero niba ukora ikosa ukihagararaho ngo umugabo ati "Ah," nta mugabo w'umunyamakosa uramba ku makosa, uwo nguwo ntabwo aba ari umugabo. Umugabo ni uwemera amakosa yakoze akayakosora. Ndetse hari n'abagabo basaba imbabazi batavuze. Abo bagabo basaba imbabazi batavuze nabo ubwabo baba ari beza, ariko si cyane ngo wa wundi uvuga ati "Nakosheje, ntabwo nzongera," kandi koko akabivuga abivanye kuki? Abivanye ku ntiba y'umutima. Uwo nguwo arubaka rugakomera, ndetse cyagihe afite amahoro atera imbere. Aho wowe ufite byinshi utsimbye ku mutima, ukagera mu rugo wabyimbye agatuza wakarase, icyo ngicyo ntari cyo gituma ukomera mu rugo rwawe. Abana bawe bakubonamo intare aho kukubonamo intama. Kandi intare byange bikunze itunzwe n'inyama. Iyo ugezeyo urabakangamira bakagira ngo ugiye kubarya. Ubwo ngubwo si ubugabo. Icyo ngicyo ni ikibazo. Biragusaba guhindura imyumvire. Mw'iyi minota 3 tuvuganye isatira iminota 4, wamara guhindura imyumvire ukubaka urugo ruzima ruzira ibyo bibazo bya hato na hato. Niba uri uwa mbere kuri YouTube channel yacu, ngusabye gukora subscribe, wibuke gukanda notification, kandi iki kiganiro cyanjye ugisangiza abandi kugira ngo babashe kuba bakumva ku nama nawe ubonye. Akorega kujya wenyine ntacyo bimaze. Murakoze.